cyane se wagiye ureka kundi mwiza cyane nari kuge ya urakiye ahantu hose kabisa sana urizi ukuntu ngukunda cyane eh ntago ari cyane nanjye umutima wanjye usura utwaye koko se ukuri nyemera ushyire mu mushiri nta kibazo nanjye bashira akana kubwira akahese nyine hari umusozi umusozi kunana n'izuba nyine birishima cyane ibiti biramera umusozi se n'inde zuba nini umusozi ngo wenda izuba aha shiri yuuu kuri kabisa uzi ukuntu mwemera cyane nanjye ni uko pe umva ndagukunda nk'ibyasozi ntabwo ari cyane ngo mbisi rero basi I'm going to go to the house. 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 I'm not going to be able to do that. None say now we will be able to do that.
Ah, bah, vous l'avez dit. Non,
tare kandi urumba ese ngo biroye aho yikona bana pfunutse mu bingo aruko simana ari se ko ati uri muri siporo siporo ati ngo nyingo nyine ngo bani kuganura ngari ngari kunana uri mbavu giye kubana bana n'igiri cyo bari kugeri ba muri nyuma nkute mu gitoro ba muri wumvise ko amufasha kuntege hahandi arahushashe naga ushuriya ngo ntakajya aho janga ushara ushu gihenze cyane kandi nanubwo tagukwa amafaranga makeya ibihumbi bitanu byonyine inka ya muga ubuse bitanu iki giti wakigura bitanu hanyuma ukazakura amahoro iki giti ni kinini cyane ntabwo ibihumbi bitanu ari menshi bigaragara ko gifite na metero ndende hejuru nawe umusubize utamuhenze kuko ibiti biravuna kuko nkubwire ngomva ndakumva iki ngiki dore na kariya akariya se nakora ko ntabwo ari gato cyane yego nyine si gato cyane igihe umubyeyi ibintu mu gaciro ndakumva urabona urugendo mba nagenze ni rurerure urumva hari umuntu nyine naje nje kumuteza imbere n'ibiti byawe none se urumva by'urugendo tubishyizemo naguca amafaranga ibihumbi umunani none nkwatse ibihumbi bitandatu urumva nguhenze ibiti bibiri byose ngaho rero ntaribi urumva reka njye kuyaguha turagendana mu rugo nyaguhe rwose amafaranga ariyo ntugire ikibazo Ah.
no munsi ni ibyishimo gusa gute se kandi ntabwo uzigiye madame amaze iminsi ari wawe yeye ndabizi no munsi ni buserebo umwe sazanye magati turisha harimo ako kunywa Je suis là. Haza kumpera rwose urabona yuko dusanze dukorana nyine ugomba kuba cyangwa imiyaga gusa urabona ko nanjye byaba ninatemaga rw'imiyaga nyine urabona ko byanganaga n'ibi natemye ibiti birindwi igiti wagiye ukimbara kuri 2200 ibi rero kuko ari bibiri byonyine ariko bifite umusarane urabona namurangije nuko burangiye nanze kuvuga nyine naho buri rwose igiti nk'iki ngiki rwose hariya iwacu hariya mu gakiri igiti rwose iki ngiki tukigura 400 ariko hari uramurangije ariko nubwo katurebe rero rwose iki giti nakiriye nanjye ntabwo ndi buguca amafaranga menshi ugiye kuba amafaranga 400 bihura n'ibihumbi 10 birabona n'ibihumbi 10 imbaho zirimo ureba ibi by'inyuma byose nzakurangira n'isoko ry'ibi by'inyuma ubwo uzatwara imbaho ariko si 400 gutema iki giti ubitema ukabitsinda hasi byonyine ndakumva hari uri bunabibaza oya nanjye nyine yari example nagiraga ngo nawe ntabwo nakubwira ngo urampa 1000 wahitamo 500 ngaho niba nawe bifite ngaho mbwira bifite n'uwo mbwira yo mako nanjye ndashaka amafaranga umva rero nanjye nkubwire wowe unyereza kandi nakubwira iby'urugendo mfite ntabwo nari ngiye hano hafi gatoya nzi kuganira n'uzabisatura ntabwo nari ninze cyane wabanga ukatugende rwose uhere hari umuntu ututenye gahunda ndimo ndamubwira namukere tugende ujye kuyama ntatugende ndabite ma ibi ndabitema rwose ahubwo nshaka hano ndabitema rwose Şöyle iki
iminsi ibiri ibura ngo tubane none wowe uri kubyina domburasoro shuri umukobwa ni uwahe cyangwa uyu mugore ndi kubona mu maso yanjye ni uwahe niko wandayawe uzakunyitira umugabo ngo ni sheri mwahuriye he ujya kumwita sheri ugize ngo yanavuze ntabwo abyumvishe mbabari umbwire aho mwahuriye ujya kumwita izina sheri ahubwo wowe ndakubaza ngo uri hano uhakora iki cyangwa uje kumutura iyo nda niyo uje kumutura dore umwana afite dore nubyara umwana usa nkawe uzaba uri umugabo niyo nda nzayemera ku mwana ruwo bimenye naribaze iyi nda mwite sheri wa sheri wa reka nkubwire nimba ni narahukanye ari we hacyura mubwire mfata ibyanyegera ubundi wo baje kunkuri wacu uzakunyera ko ibibintu babarero bimbwe njyewe mbabarero mbwire nimba waraje kuyikesha akagahinda babarero bimbwe njyewe none aha ngaha nyine babarero mbwire nawe urabyumva kunyumva uza kunyikesha ejo ari gutya wampaye iwacu kugira ngo uze kunyereka izindaya zawe ariko si wareka uyu muntu ndanamuza ahubwo yaturutse ukaza ukaza kunyura washinze n'amavi hasi ngo ntabwo uzajya kunyekeza yewe ntabwo uzajya yaturutse ngo babarira umbwire njye rero ntaha ngaha babarira umbwire nimba waraje kunyereka izindaya zawe ngo basi urandebe iki urandebe iki ishari wawe ni ibiki urandebe iki ha nta mubica nakobwa neza nta nesoni sheri Sheri ntabwo mbyatse ngo warangita shiri ngewe ndakuze niba uri umugabo babarira umungure mu maboko niba uri umugabo Ranye ukora mu iki? Ndaya sa umujya guhurira mu. Bazi umuntu ugenda buze. Ubu kaza. Just be there. Iyi ndabwegetse ngo ni yawe. Ni ya ngo ngo mbanza ndekura mando mu wazi ngiye mwibarize n'uriyo. Mura kura mu biki? Ese ndekura mando mwibarize. Ndaya sa ndaya sa nimba buza kuzigira. Nyine ngarika ubwi. Ndekura mwibarize.